Deshi sinzi nawe twahera kuri president n'ikiganiro agiranye n'abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga harimo abanyamakuru aba influencer muri rusange harimo nyine abanyamakuru bafite ibinyamakuru biri traditionnel abafite ibinyamakuru bikorera online ndetse n'aba influencer bakorera bakoresha imbuga nkoranyambaga harimo yemwe na bahandi abantu bajya bafata nkaho baraho ariko ntago baraho I don't know exactly what I'm saying. Ifoto yawe nzi ntago ari iyo ntago musa ati fati ntago ari yawe ariko ati yego nyakubwa actually you know navuze turi buze kuvugaho nibyo uwo majene yabajije amubaza nyine ku butumwa yatanze bwo kubwira abanyarwanda ngo baryame basinzire icyo bwari busobanuye naho bigeze ubu ngubu niba hari follow up yabayeho sinzi twanabanza tukabyumva yego tugahita duhera aho ngaho yego reka tubanze twumve umukuru w'igihugu asubiza sa uracyaryamye cyangwa se byuka vuba no kuvuga we ya mu izina rya hakubiyemo ibintu bibiri ni ukiryamye sa uracyaryamye byuka vuba eh ubwo ni nka kitazo cyakaba uracyaryamye byuka vuba ura mu tipe byaramubabaje ibintu byo kuryama oya agomba kuba afite urwego ashaka kuvaho n'undi ashaka kugeraho kubera yuko arabizi neza ko kuryama bigenewe abafite aho bageze ni no mwartiste mwiza by the way arashushanya utuntu twiza cyane kabisa none n'umunyeshuri muri yora shushanya utuntu twiza reka urumva ko niba yarize neza agomba kuba yaravutse igihugu cyarabohowe n'abantu benshi bari hariya n'abana bariya erega struggle yarangiye mu myaka 30 ishize umuntu wese uri munsi y'imyaka 30 yavutse igihugu cyarabohowe byararangiye reka tumwumve umukuru w'igihugu asubiza uwo mu influencer umwe mu bari bahari benshi ko si we wenyine wari uhari turi buze kugaruka twinjira mu yandi makuru arebana na diplomasi y'u Rwanda n'amahanga harimo yakure n'aya hafi aha mu kiganiro cyabahuje n'abanyamakuru muri koze nitwa Kwizera Josue nkaba ndi umunyeshuri muri UR ariko nanone nkaba nkoresha social media ku izina rya Byuka Vuba cyangwa Uracyaryamye mu kiganiro cyabahuje n'abanyamakuru muri Byuka Vuba I think cyangwa Uracyaryamye yego I think I've seen it. I've followed it. Thank you, Mr. President. Hey, new overhead. I didn't know. Mu kiganiro cyabahuje n'abanyamakuru umwaka ushize muri 2023. Banza no ku ifoto yawe iri ku ntuzi ukoresha ntabwo ari yawe rwawe. Yego. Hariho undi muntu. Yego, nyakubahwa Perezida. Nibyo? Yego. Then I have followed. Thank you. Umunyamakuru wa TV1 KNC yabajije niba abanyarwanda dukeneye kwitegura igihe twaba duteye bitewe n'amagambo ari guturuka hanze aho uravuga ko ashaka kuzatera u Rwanda. Nyakubahwa Chairman mwamusubije mubwira ko dukwiriye kuryama tugasinzira tukongera tugasinzira nta kibazo dufite. Twebwe twaragiye nyine nta kibazo dufite turyama tugasinzira ariko nifuza kubaza urubyiruko rushaka gukomeza kuryama ariko rukaryama hari icyo ruryamanye ku buryo igihe telefone yazasonera utazakenera undi muntu ubigisha gukotana mwaba muruteganyiriza iki murakoze cyane byarateganyijwe byararangiye kuvuga gutyo ngo buryo musinzire ni ukuta
biha umwanya urenze uwo bikwiye ariko n'ubundi uko igihugu cyacu gikora ari abakirinda ku buryo bw'umwuga bw'umwihariko umutekano warwo birakora kandi ntabwo ari aba bantu bambaye iriya myenda gusa ijyanye n'umurimo bakora buriya ibikorwa bishingira no mu baturage bakorana n'abaturage hose ku buryo noneho no mu buryo bundi ari ubw'ibiza ari ubw'icyabaye aha ari impanuka yabaye aha hari uburyo ari ubugezweho ari ubusanzwe ari wa mutima navugaga abagomba kubimenya ku kanya barabimenya bazi ngo habaye impanuka habaye iki ni mutabare nimugire mute urumva rero ko bitasigara inyuma no mu buryo noneho bwo guhangana n'abaturuka hanze bashaka guhungabanya umutekano wacu abantu ni ukuryama ariko kandi nyine musigaye mufite na za telefoni rero azaho ka alamu kakubwira ngo hari uburyo bwinshi butandukanye aho abantu bagomba kubimenya noneho hari n'ubundi buryo tugomba gutegura abo ngabo bagomba kugira icyo bakora bashoboye aho ariho hose ariko de meseji iriya muryame musinzire wazi guhumuriza abantu but at the same time bivuze ngo niyo harimo noneho hari uwavuze iby'intare ni iki intare mwari mwayibona ariko uzayirebe uhora usanga isa n'isinziriye ariko uburyo ntisinziriye niyo ukandagiye gusa ukumva irabyuka ariko ikindi gihe iba isinziriye kuruhuka kuryama rero mugasinzira nibyo n'ubundi mukwiriye kugira ihumure mukaryama mugasinzira ariko muri imwe iyo akantu gakomye urakanguka sibyo naho ibibindi rero byasakuza biriya rwose nabo kandi barabizi ni ukuvuga gusa abashaka kujya mu makuru mugasubizanya baratukana bagashaka kubasubiza nawe ukandura nkabo barabihorera ariko iyo byarenze umurongo barabizi ikibabaho ntabyo kuvuga nta kibazo mwe muryame musinzire ariko nabo barabizi iyo barenze umurongo muryame musinzire ariko mube nk'intare ku buryo intare igikoma igikoma cyose muri maso igomba guhita ibyuka ikagira ko yirwanaho iyo biri ngombwa ubwo ni bumwe mu butumwa bwinshi yatanze ibyinshi byari kuvuga kuri struggle yo kubohora igihugu kuva abakiri muri Uganda uko Uganda yagerageje kubakoma mu nkokora bakamwohereza kwiga muri Amerika Rwigema amaze kubyanga babigiye inama ikintu cyari gihari umukuru w'igihugu yabigarutseho ari kuvuga ati uko byari bimeze byasaga naho abantu basa naho ari bakuru muri RPA bane bo hejuru niko navuga bashakaga kubakura we na Rwigema na Bunyenyezi na Bunyenyezi bayingana bavuga bati buri wese hari wagombaga kujya muri Russia hagombaga kujya muri Nigeria we yagombaga kujya muri Niger undi agomba kujya muri Amerika ari we Rwigema undi mu Burusiya undi mu Burusiya undi niba ari undi ntabwo yahavuze bayingana sinzana wendaga kumujyana and then babyigaho baravuga bati hano hagomba gusigara umuntu ariko areba ibintu ukuntu bimeze
kandi wasigaye ni Rwigema. Rwigema rero no mu gusigara afite papasi koko. Struggle yaratangiye. Harimo ibyo umukuru w'igihugu yavuze, hari n'ibyo atavuze. Hari n'ibyo atavuze. Kuko Rwigema yaranafite poste iri twakwita strategique mu gisirikare cy'Abagande. Yashoboraga gukurikirana ibyitwa logistique bizakenerwa ku rugamba, recruitment y'abantu kugira ngo ategure abantu muri mind yuko hari ibintu biri gutegurwa n'ibiki byose strictly mu mahitamo yabo bakoze byagenze neza, kuko Rwigema iyo bari bugenda byari kugorana. Nawe yabivuze ngo byari kubatwara nk'indi myaka itanu yindi yo kuba babongera kwitegura. Yego, ngiye ndi kubivuga wenda ntuhereye ku by'umukuru w'igihugu yavuze, ahubwo mpereye wenda ku yandi makuru y'itegurwa ry'iyo struggle. Iyo Rwigema agenda nk'umustratege n'ubusanzwe byari kuzagora. Eh, byari kubagora. Urugamba rwa structured the way it was. Urumva? But thank God ko wenda ibintu byagenze gutyo, bamenye yabaye ubwenge bwo kubitekerezaho. Aho bari bari hari ahantu yavugiye yuko mu mizo cyangwa se mu ntangiriro z'urugamba nabwo Rwigema yahise araswa ku munsi wa mbere. Biranashoboka yuko wenda iyo bajoyininga imbaraga we na Rwigema struggle yashoboraga kujya koroha, kuko nyuma yo gupfa kwa Rwigema babanje gusubira inyuma tubanze tupange neza. Nubwo ari we wenyine babakozemo umusiri kabisa. Niyo mpamvu buriya umuntu witwa Castard Castard Jado urumva ujye wongeraho akandi karifikatifu. Yego, buri bose babamo kuko na Castard Jado ntabwo ari umuntu woroshye. Nawe yarwanye urugamba rukomeye mu iterambere rya siporo. Nawe yarwanye urugamba mu iterambere rya siporo, arwanya urugamba mu iterambere ry'ikinyamakuru ntavuze. Nawe ni indwanyi ku ruhande rwe. Ariko Castard Nsabimana Castard genero inkotanyi zigomba kuba zaramwanditse ahantu, sikaba ziti uyu mugabo ntagasanzwe. Yabakozemo akazi. Yabakozemo akazi kabisa. Yabakozemo akazi kuko amateka njye nasomye simbazi bose, urabizi ko nanjye ntabwo ni muri generation Z, ariko imyaka nari mfite ntabwo yanyemereraga gukurikirana imbona mbega ngo mbe mvuga ngo ndamuzi. Wari mukuru Trezo Stabwe ntiyatangiye wenda kurangiza segonderi. Ariko wenda nanjye ntari uruhare nagize mu ruhande rumwe cyangwa urundi, urumva? Ariko ni byiza ko wenda byibuze mbizi, urumva? Inkotanyi nyinshi twaganiriye baramuzi uwo muntu witwa Castard Nsabimana. Baramuzi, urumva? Ntekereza ko iyaza kuba akiriho nyuma y'urugamba bagomba kuba baramuzi. Kavuga ati ngwino ngwino tube hafi ngwino, kuko ni umuntu wari ufite charge yo kujya kuba kontra, kandi akazi ke simbizi niba ari we waragize uruhare muri ibyo ngibyo, ariko ni umwe mu bari bafite wenda yari yaranahawe na poste y'umugaba mukuru w'ingabo, urumva ko yari umuntu ukomeye. Ubundi no guhanurwa kw'indege ya Habyarimana abantu bibazaga ukuntu ibintu bishoboka. Uzabirebe neza mu bihugu byose nta na rimwe perezida w'igihugu ashobora kuva mu gihugu n'umugaba mukuru w'ingabo yahavuye. Ntabwo bajya bagendera rimwe, bajya bagendera rimwe. Trezor, reka reka ibya struggle duse nk'ababireka kugira tuze kubona umwanya wo kuvuga no ku bindi bintu. Ubwo tunabihuriranye n'uko Paul Kagame uno munsi yari yamamarije Gicumbi, ni ahantu bafitanye igihango gikomeye n'inkotanyi, bahari ahabaye igihe kinini cyane. Naho ngaho ku Murindi uvuga, ku Murindi niho hari icyicaro cyabo, ni naho nawe yatangiye gukomandira urugamba, ari bakimara kuhafata nyine bavuye mu Bugande, niho bahingukiye bwa mbere bitagira ibirindiro byabo. Ni abantu bafitanye igihango gikomeye n'inkotanyi, yaba muko zabafashije financially mu buzima busanzwe no kubijyanye n'urugamba, ariko nabo banazifashije kuko they could supply them n'ibintu bimwe na bimwe bari bashoboye bakeneye ku rugamba. Ngira ngo nta nubwo ari n'inkotanyi zari ziri iyo hirya gusa bafashije,
Koni zari ziri hano muri sende. Sende urahazi. Urahazi neza sana. Agari neza ariko ndahazi. Hano akorera inteko ishinga amategeko. Uramufashije. Muri sende naho amazi ni byavaga ku murindi n'abandi. Urumva kandi urumva nyine niba byaravuga ku murindi byavaga mu mashyamba yaho. Kandi nta mashyamba inkotanyi zari zarateye ku murindi. Hari hari umubano mwiza hagati y'abantu. Amashyamba ariko zari zarayafashe neza zafashe igihugu zisiga amashyamba. Naza amashyamba ntiyari afite bagirayo. Abona hari harimo n'aya leta. Yari ya leta bahita bayagira yabo. Biradashoboka. Yego ngayo nguko reka dushimire inkotanyi zose cyane ko tuba tukiri no mu minsi yo guserebwa ibintu bijyanye no kwibohora mu kwa karindwi ntabwo biba byoroshye.